In capo serguante. N'abandi bose bashinzwe umutekano w'igihugu cyacu. Icyo bivuze kujya muri uyu mwuga ni ukurinda Abanyarwanda, igihugu n'abagituye bose ndetse n'amajyambere tuganamo twubaka. Nicyo bivuze, niho duhera. Ntabwo dutangirira kumva ko ingabo z'igihugu muri uyu mwuga ari izo kurwana intambara. Ibyo biza hanyuma. Ubundi icyo zishinzwe ni ukurinda umutekano. Ni ukurinda amajyambere. Iyo ibyo bihungabanyijwe n'intambara, ubwo nibwo nyine ibyo bindi biza. Nicyo navuze ko biza hanyu. Twe rero mu myumvire yacu, imyumvire igihugu, imyumvire y'abari muri uyu mwuga w'ingabo zirinda igihugu, aho niho duhera. Duhera kubaka, kwiyubaka, kurinda ibyo byose igihugu kigeraho. Bitandukanye no kubaka ingabo mu buryo zishoza intambara. Ntabwo ari byo. Ni nayo mpamvu rero mu ngabo zacu mwumvise amasomo bamwe bakoze banyuzemo y'ubumenyi. Ibyo kamandanti w'ishuri yabitubwiye bijyanye n'ikoranabuhanga, bijyanye n'ubundi bumenyi bufasha mu kubaka igihugu. Uko navuga ndashimira kandi n'ababigishije, n'ababahaye ari inyigisho, ari n'amahugurwa bitandukanye. Ngira ngo nshimire n'ibihugu by'inshuti byafashije no kwigisha abandi ba ofisiye nabo batubwiye umwanya washize mu bihugu bitandukanye. Turabashimira ko bahaye aba ofisiye abana bacu ayo mahugurwa. Ababyeyi ndabashimira cyane kuba mwaremeye ko abana banyu bashobora kujya muri uyu mwuga ndetse mukayibashishikariza. Nabo ubwabo mbashimira.
kubera ko cyane cyane byahereye ku bushake bwabo kurusha ko babi kizwemo n'abandi. Abo ofisiye barangije amezi 12 y'amasomo n'imyitozo bikomeye, kandi kuba muri hano nuko mwabyifashemo neza mukarangiza ayo masomo neza, avanyemo ubumenyi, mwavanyemo ubushobozi butandukanye bijyanye n'imbaraga n'imyifatire byiza, hanyuma icyo mwashakaga mukaba mukigezeho. Turabibashimira cyane. Sinshidikanya ko ubu mwiteguye bihagije kandi mufite ibisabwa byose kugira ngo muzuze inshingano zanyu zo kurinda umutekano w'igihugu n'amajyambere y'abagituye. Ngira ngo ngire icyo mvuga hano, ingabo z'u Rwanda n'abandi bose bashinzwe umutekano w'igihugu cyacu, icyo bivuze kujya muri uyu mwuga ni ukurinda Abanyarwanda, igihugu n'abagituye bose ndetse n'amajyambere tuganamo twubaka. Nicyo bivuze, niho duhera. Ntabwo dutangirira kumva ko ingabo z'igihugu muri uyu mwuga ari izo kurwana intambara, ibyo biza hanyuma. Ubundi icyo zishinzwe ni ukurinda umutekano. Kurinda amajyambere. Iyo ibyo bihungabanyijwe n'intambara, ubwo nibwo nyine ibyo bindi biza, nicyo navuze ko biza hanyu. Twe rero mu myumvire yacu, imyumvire igihugu, imyumvire y'abari muri uyu mwuga w'ingabo zirinda igihugu, aho niho duhera kubaka, kwiyubaka, kurinda ibyo byose igihugu kigeraho bitandukanye no kubaka ingabo mu buryo zishoza intambara. Ntabwo ari byo, ni nayo mpamvu rero mu ngabo zacu mwumvise amasomo bamwe bakoze banyuzemo
y'ubumenyi ibyo commandant w'ishuri yabitubwiye bijyanye n'ikoranabuhanga bijyanye n'ubundi bumenyi bufasha mu kubaka igihugu uko navuga abaza mu ngabo z'u Rwanda abifuza kujyamo cyangwa abo dushishikariza kuza mu ngabo z'u Rwanda bakwiye kumva ko baje ahantu atanga ubumenyi butandukanye harimo n'ubwo kurinda igihugu mu byo twubaka ndetse ubwo bumenyi bukoreshwa hariho hose bukoreshwa mu Rwanda igihugu cyanyu cyacu ubumenyi bukaba bwanakoreshwa no hanze dufatanije n'ibihugu by'inshuti cyane cyane kugira ngo ibyo twe duharanira kugeraho nabo kandi babifuza niyo byaba bitandukanye ariko ibyo baharanira kugeraho tugafatanya nabo kugira ngo babigereho nk'uko byagiye bigaragara aho ingabo z'u Rwanda zifatanya n'ibihugu bindi by'inshuti cyane cyane bya Afurika kugira ngo ibyo bihugu nabyo bishobore kubona umutekano nabyo bishobore kubakira kuri uwo mutekano kugira ngo bigere ku majyambere abantu bose bifuza ndetse bitari n'ibyo abajya mu mwuga w'igisirikare cy'u Rwanda bashobora kugira n'akamaro no mu bundi buzima busanzwe nanone haba mu Rwanda cyangwa se haba no hanze ubuzima bujyanye ubuzima bwo hanze bujyanye n'ibyo bize bijyanye na bwa bumenyi baha ingabo zacu muri aya mashuri barangije hanze y'igisirikare cyangwa se hanze y'igihugu icyo gihe ubwo buzima baba barabonye ibyangombwa byose bibafasha kubamo neza kuko bakwiriye kumva igisirikare cyacu kiriga kirahugurwa kigira ubumenyi ubumenyi ndetse buhanitse ku buryo niyo byabaye ngombwa b'Imana avugaga ubwo bumenyi bw'ikoranabuhanga cyangwa buhanitse bukoreshwa no mu gihe y'amahoro atabonetse tuyaharanira ngo agaruke ari byo ndetse rimwe na rimwe bivamo noneho no kurwana ya ntambara intambara nayo kwirwana bishaka ubumenyi ugomba kumenya guhera ku mutima wo gushaka gutsindira ibyawe kurwanira igihugu cyawe kurwanira uburenganzira bwawe hanyuma ibindi bigakurikira kugira ngo rero mbasezeranye ko igihugu cyiteguye kubakira ndetse no kugira ngo kivane inyungu muri bwa bumenyi muri bwa bushobozi
mwavanye mu nyigisho no mu mahugurwa. Narangiriza kugushimira iri shuri yacu rigenda ryiyubaka buri gihe rwego rugezeho, rwego ishuri rigezeho, urwego rwo hejuru, urwego rujyanye n'izindi nzego, urwego mpuzamahanga. Ariko turacyashaka kugira ngo dukore ibishoboka byose ishuri rikomeze gutera imbere rigere ku byo ritarageraho nk'uko n'ubwo igihugu cyacu kigenda gitera imbere kuri byinshi, hari ibindi nabyo tutarageraho duharanira dushaka kugeraho, dushoboye kubigeraho vuba ku buryo bwihuse, nicyo twifuza, icyo duharanira. Narangiriza kubasaba rero mwebwe ba ofisiye, icyo tubifuriza rero kandi tubatezeho amaso nuko ibyo mwize umurimo mukora mu gukorana discipline akavamo ibyo twifuza, namwe kandi ubundi ari byo mwifuza cyangwa mukwiye kuba mwifuza. Iryo jambo ndangirijeho ndagira ngo murizirikane, ntabwo byakumvikana ko mwafashe iki gihe cyanyu cyose mukiga mukanyura mu bikomeye byose mukaba mugeze kuri uyu munsi mwambaye impeta arizo zisoza urwo rugendo mwari murangije, ngo hanyuma munanirwe na discipline, imico myiza, imyifatire myiza, ejo nuramuka utararangiza n'umwaka kubera imico itari myiza twumve ngo bakwirukanye mu ngabo wagiyemo n'ubundi ushaka cyangwa se bitari kukwirukana gusa baguhannye ubundi buryo bukomeye kandi washoboraga kubyirinda. Ndangirije kuri iryo jambo rero mbifuriza mwese ubuzima bwiza, akazi keza n'amahoro y'Imana. Murakoze.